Ntabwo nitaye kuba uri mwiza, sinitaye no kuba uri mubi, icyo ncunga nacyo aka kanya ni iterambere ryanjye ku giti cyanjye. Ni ukureba yuko ahabi ndi nahava. Rero witekereza yuko uri ubwo ubwiza ufite buzandangaza cyangwa se hari umuntu buzarangaza, buzarangaza wa muntu ubundi ufite gahunda nyine yo kukwitaho nyine tu. Waba uri mwiza, waba uri mubi, ibyo ni ibyawe byo kumenya, si ngombwa kugira ngo ugende urabyiratana cyangwa ngo ugende urabiratana abandi, cyane ko buriya ubwiza waba uri mwiza, waba uri na mubi, twese duhuriye ku ijambo ryo gupfa. So rero wikumva ko uri umuntu wa danger kubera yuko uri mwiza, kubera yuko ubwo bwiza bwawe niba unanabufite uri mwiza, byaba byiza ubwimenyeye, niho byaba byiza kurushaho. Ndabakunda cyane, followinga ubundi twikomereze.